Ubwo utunze byinshi ukabura umukiro, ariko mu byo utunze ubuzemwo amahoro. Dore ufite amasamba, amazu ni menshi, ufite amamodoka, ariko ubuze amahoro. Ufite umugore mwiza, urambara uko ushaka, ukarya ibyo ushaka, ariko ntabwo ujya unyurwa. Ufite umugore mwiza, urambara uko ushaka, ukarya ibyo ushaka, ariko ntabwo ujya unyurwa. Nubwo uri umutunzi, uri indushyi mu zindi, ngwino usanga Umwami Yesu aguha amahoro. Nubwo uri umutunzi, uri indushyi mu zindi, ngwino usanga Umwami Yesu akuruhure. Nubwo uri umubyeyi ukomeye mu rugo, urambara ukaberwa, ukitaka uko ushaka, icyo ushatse urakibona, ushatse ukamubona, ariko iby'umutima wawe bizwi n'Imana. Nubwo uri umukire, ntacyo bikumariye, kuko niyo ubirya ubitamwo amarira. Dore uganyira abapfumu bakakurya ibyawe, baguhesha amahoro nabo batagira. Dore uganyira abapfumu bakakurya ibyawe, baguhesha amahoro nabo batagira. Kandi Umwami w'amahoro ahora ateze amaboko, ni wowe ashaka ngo akurure. Kandi Umwami w'amahoro ahora ateze amaboko, ni wowe ashaka ngo aguhe amahoro. Nubwo uri umutunzi, uri indushyi mu zindi, ngwino usanga Umwami Yesu akuruhure. Umva nawe nkubwira, uri indushyi mu zindi, faranga ryawe rizwi na maraya. Aho bita mu kabari niho ntaho yawe, umushahara wawe ugemura hose. Wagira ngo uratashye, ukaburanya ibyo usanze, ugakubita busanze ngo ubwo uri umugabo. Wagira ngo uratashye, ukaburanya ibyo usanze, ugakubita busanze ngo ubwo uri umugabo. Bwacya mu gitondo ukareba icyo wakoze kikakuyobera, ugapfunyika ikimwaro. Nubwo uri umutunzi, uri indushyi mu zindi, ngwino usanga Umwami Yesu akurure. Nubwo uri umutunzi, uri indushyi mu zindi, ngwino usanga Umwami Yesu aguha amahoro. Umva nawe mukobwa, uri indushyi mu zindi, bya hano mu isi birakugoye. Dore wakoze byinshi ngo waba mwiza, utazi ko Imana yakuremye neza. Ufata inzara zawe uzihindura amabara, umusatsi wawe uhindura ubwoya, ibitsike by'amaso biharuza urwembe, iminwa yawe myiza uyihindura danger, amatwi yari meza uyongera ayandi, imyambaro ya kigabo uyihindura iyawe. Amatwi yari meza uyongera ayandi, imyenda y'abagabo uyihindura iyawe. Dore mbabajwe nuko aho ugeze ibyo byose n'agahinda ariho kakugeze. Ikibabaje nuko aho ugeze ibyo byose no kutanyurwa ariho kukugeze. Nubwo uri umutunzi, uri indushyi mu zindi, ngwino usanga Umwami Yesu aguha amahoro. Nubwo uri umutunzi, uri indushyi mu zindi, ngwino usanga Umwami Yesu akurure.